umeze gute meze neza ariko sinjye mvuga Eric ndatari byo rigizwe yose ndayitawa yose ndayitabane yose na yaye ni ni sekamana Eric Louis natatu nobondi okay e asanzwe sekamana Eric Louis umeze neza meze neza kandi miteri bimeze bite imideri meze neza iraho wenda no kuvuga ngo bivuze imideri akakumurika imideri no kumurika imideri ariko abamo ibintu byinshi nokore ibintu byinshi buri ari bindi nibi no kuvuga ngo harimo kwactinga harimo nuko kwemsinga nuko hari byo umuntu abadakora kwactinga mvuze no gukora gukina filme gukwactinga mu ndirimbo wenda do schedule naka publicity ibintu nk'ibyo yabamo nimengesha na filme buri urazibasha yee ndazibasha nuko ntayo natangira gukina ndacyagerageza ko hari ibintu bya movie ninjiyemo ntayo ndatangira gukina njye ukuzi cyane nzi kuri no muhanga muri football warabiretse oya ndawukina bisanzwe ariko ahajya ikiziyo kinini wagarukiyeho ni cya kabiri nari muri pipinier ndetse na etoile ndumva arizo nakinnye gukina muri junior rapper yazi junior nakinnye nakinnye mu junior rapper uracyafitanye contrat na score umwaka wawe uracyarimo mufitanye umwaka ariko se ibi bintu byo kumurika imideri ubona noneho mu Rwanda bitangiye kujya ku rwego bishobora gutungamo umuntu iyi birashoboka cyane nuko wenda event ziba abari nkeya ariko tuvuga urugero nk'izina ryawe byazamuye kampani yo zikubonye ziguha amafaranga wenda nta umubare ntabwo ndibuze gutangaza umubare ntabwo wenda ari ku rwego umuntu yifuza ntabwo nka score yaragatanze da ntabwo warayoboye hanyuma eri atajye mu rona uraga nibaza kugira ngo ureke football kandi wari wagize chance uzamukira muri junior APR uza kugera no mu kiciro cya kabiri wari wagize chance yo kuzamuka neza by the way kureka football ukajya mu byo kumurika umudeli wabonye ari byo byinjiza akantu kurusha football oya reka mubwire ikintu cyankanze cyangwa cyanshinege haje ikintu cy'imyaka ngo y'abantu batarengeje imyaka 20 mu kiciro cya kabiri ibintu nk'ibyo ngibyo no ugasanga iyi gahunda yo gukinisha abana b'abanyarwanda yaje urebye generasiyo yacu irimo isa nk'irenga n'ubundi twe twari bujye nko mu Academy Cape ni ukuvuga ngo twabanje kujya nko mu kitwa Leopard n'ubundi yari ikipe ya gisirikare noneho azi icyo kintu cy'imyaka 20 nari maze kugira 21 ni ukuvuga ngo mu mupira hari ugutegira amahirwe ariko sinawuretse komite ariko nuko nagiye muri fashion gutya mbona event ya mbere nyikoze 2012 hitinze nkomeza gutyo gusa ariko umupira ni ikintu gikomeye ntabwo ari ikintu cyoroshye none utangiye kwinjiza akayabo bo sometimes umuntu arakabona gakeya hanyuma noneho ni iyihe nama wagira urubyiruko rwumva ko fashion ari ahantu h'ibirara ari ahantu abantu bajya bagiye gukora uburaya ni izihe nama waba oya reka nkwereke ubundi iyo ugiye gusesengura fashion iyo umuntu ari umumodo iryo jambo niyo buri muntu wese anaryanditse muri wenda google urisobanurira neza usanga ari umuntu uba ugomba kugira imyitwarire myiza ni ukuvuga ngo uri intangarugero uri umuntu abantu barebereraho ariko noneho kubera ko bifite meaning nyinshi iyo bavuze ngo modo muri fashion usanga ari cya gipupe gihagaze cyambaye imyenda gutya ni ukuvuga ngo bari kukireberaho cyambaye imyenda aho ngaho ariko ariko iyo ukurikiranye iryo jambo usanga ari umuntu w'intangarugero ni ukuvuga ngo umuntu wumva ko fashion ari ikintu wenda umuntu akuramo imico mibi yaba yibeshya ahubwo biratandukanye cyane umumodo ni umuntu uba ugomba kuba ari exemplaire niko bimeze ubundi hari abantu batarabyumva kubera ibintu bijyanye n'iterambere ry'igihugu ntabwo wabatera ibuye ariko uko bigenda biza wenda abantu bazabyumva hanyuma hano mu Rwanda ubona ari iki cyahinduka kujya iyo industry itera imbere cyane ni imyumvire ariyo nari kukubwira aho bwa mbere cya kabiri ni ukudushyigikira nk'uko ubona Kasmat Award warabibonye ubushize hari harimo abamodo reba nk'ibingibi ngo byabaye byaje ngo talent z'abanyarwanda
aya nimo bavuga mapoweme wenda bishobora kuba byaratewe na bije noya nabyo umuntu ababitekereza ariko no kuvuga ngo government nibitekerezaho ikaduha support igashyiraho ayo marushanwa nkakuri abatanze ama award no kuvuga ngo ibitaramo bikiyongera ushobora gusanga ari igitaramo wenda government ikoresheje cyangwa se ministeri ikoresheje nkakuri za Kigali Fashion Week ziba Rwanda Culture nicyo twifuza kiduteza imbere abantu bagenda bimenye n'ikindi cyongeyeho abahanzi dukorane ngira ngo video nyinshi ziri gusohoka turimo hari ziza Pius hari ziza Oda Passi hari abacari na nina nuko ngo n'abahanzi dukorane ibintu byose bizagenda ni fashion nyumu rusange n'ubu ngubu rega ni imyenda wambaye ni fashion nyine fashion rero tunayibona ibintu byinshi bigenda bikora bizaza ariko urakoze cyane.